Gushyiramo ibintu bibi nk'ibyo, mva kuramo ibyo Mani ngibyo. zo turebe video zigezweho ziheruka gusohoka. Umva, twumvikane. Twumvikane nanjye. Umva, nanjye ngomba gushaka kuba umusitari, ariko Ma, ngenda yibwira daddy. Daddy yatuguye internet ngo twige. Ibyo muri kumbwira ngo abasitari, ibyo ni akazi kabo, man. Twebwe interineti twige, ntabwo Man, njye nikenereye kwiga, njye nkeneye kwiga, mureke. Kwiga yize abayobozi. Telefoni yacu twese, daddy kuri interineti. Daddy yatugura interineti twese, shyira hano na video twirebe None n'ibyamamaza se bya mwese ngambaba nyete mbaba. Itonze wowe. Bruce Melody ejo nujya ku kizami uzamushyiraho. Bruce Melody se yarusha erezana natwe turebe? Dushaka kuba abasitari. Ese uzaba utarigiye ku kibaho, ubundi ubwo uzaba ugira ubuhe bwenge? Zana twirebe. Hanyuma se daddy internet tuvuge ko yayiguze Wajya ukica yari amakaye igicucu. ukiga, wajya Yari ukica igicucu. amakaye ukiga. Mumuhindure Ntabwo igicucu. ari igicucu, ariko abasaza ba kera. Ariko tugomba no kureba ibintu bigezweho bashyiramo. Oya, ese mwareka? Umva, tuzi. Yego, ngenda bibwira daddy nyamara. Karine we, Bruce Melody yasohoye. Iyi ndirimbo ni injyana muntu, noneho ni umuti. Noneho reba kano gafoto. Mana yanjye. Mana, use Shamani Karine we, ndebera kano gafoto ariko. Mwareka mani, mwakatwigira mwana. Bitemwe. Hangize mani. Muri kure y'ayo mafoto. Daddy, banze ko niga, banze ko niga. Daddy, banze. N'abagura internet kugira mujye mwirirwa mukora ubugure. Banze ko Ibi niga. mwarebaga, ibi ni ibiki? Nande kwiga. Ibi ni ibiki mwarebaga? Basobanuriye panyina ikibazo Oya, cyo muri rata, Brazil. oya. Ntabwo nababwiye channel irimo iraca ibintu bigace kuri YouTube. Daddy, rata nkusobanura. Fata telefone. Nyumva nkusobanurire. Fata telefone nona, jya kuri YouTube. Daddy, reka Kanda nkusobanurire. kuri kanda, Baye banze ko kanda twiga. kuri YouTube, searchinga King B, searchinga King B TV Comedy. comedy. Eh. Comedy, ha? Urebe ibiganiro biriho. Urabona ibiganiro, urabona filime nziza zigisha, urabona ibintu muri Bruce Melody sha. Mwabibonye? Ahangaha rero. Ubu twe Kanda banza bakande subscribe, kanda subscribe. Eh. Hehe, ni kuye cyane wumva King bwiye. B TV Comedy. Ni kuye cyane nkubwiye soro. Kuri King B TV Comedy. Mukande Nick wayibonye? Iyi King B. Kanda mukande subscribe, mujye muguma ahangaha buri munsi, mwaza mwazongera nkasanga hari indi channel muri kureba kuri Daddy, YouTube. daddy, daddy, ikibazo. Abakobwa kubera ko ari babiri, urabona banshyiramo agatelefone bakanayinya. None se we wabaye uruzingo gutya, ubu bakugwingiza gute? Ubu Nick ntabwo avutse ejo, ntabwo yavutse agusanga ku None nese barananira ari babiri, nkubazi bayinyatse nayo ndi kwiga, baraza barayinyaka ngo bari ngo Bruce Nese si Melody. wowe ugira inda nini cyane ukanga kubyonga ugira imbaraga Ukajya kumva ngo- wawe uburenganzira ujye ubakindura, urumva? Ujye ubakindura. Comedy ni nziza. Murebe Bahita munamera, bahita munamera. Mujye mureba Urumva, twumvikane, pasureba. Mujye no kurwana mari mwabyana mwe. Pasureba. Twirebera abakinnyi ba King B. Eh, mushyiremo ugiye kujya wabuza kureba. Bakina neza. Oya, aba ikibazo- Pasureba, ngereba baba banyimye telefone bonyine nanjye Soro mwumve. wimvugiramo, soro wimvugiramo, banza kanda like sha, kanda like na comment. Aha, ako kantu mwabonye, n'abandi nimubabwire, n'abandi bantu bose. Paka dutere Muyamamare, comment. muyibwire, eh. Nese daddy, aba bakobwa se, abakobwa rero buriya bakwijijisha baba uhari. Bahoze bareba ibiki? Baba bari ngo kuranga ngo Bruce Melody. Ako Bruce Melody ni igiki sha mwamureba? Guhera uno munsi Ureba tugomba waririmbye kureba akinyuma, wundi uririmba King akinyuma. B TV Comedy. Akinyuma ni agaki se mwamuri Ngo kureba? Juno ngo Rata Kalisa ariko tubeshyera soro. Mujye Nawe mureba. wibeshya, ntabwo twari twikiga biology. Biology na chimie. Biology bayigira kuri Juno Kizigenza. Papa dore rata uza uyu nguyu niwe ubikuyemo ahita ashyiramo ba Juno. Umva, mwese mutezevu, mutezevu, ibyo mbabwiye ni ibyo ngibyo bitihise na internet nzongera kubagurira. Oya daddy, Guhera uno ako munsi tugiye kureba King B Ndababwiye TV mushyiraho Comedy. mugume aho ngaho, umuriro ushiramo mubwira sekirite abacagingira. Ibintu byose mujye mubikora kuri King B TV Comedy. Eh, Uzi ko n'inyota ikwishe ara iyo ukanze like amazi aza ukanywa. Daddy, urakoze rata.